ntabwo waba udafite abantu so kurundi ruhande ni wa muntu none umuntu umwe hano aragukomeretsa undi akagufata undi muntu akaza kugufata akaboko akagufata akaboko muvandimwe urabimwitaho ariko batanabayeho bariya bari batanabayeho ntabwo wamenya ubwenge buriya nyeka ko bagufungura mu mutwe ubuzima buba bwiza ariko harimo abantu batandukanye wa muntu uri bukuvuga uyu munsi nabi cyangwa se uri gukomeretsa ahantu ko bigenda kose mu gitondo cyangwa se nyuma y'ukwezi runaka hari akantu runaka ari bukerereho kandi nawe uri umukenereho ntabwo ukwiye rero kwiyaka uwo muntu ngo mureke agende hari umuntu uvuga uti njyewe kanaka ntabwo namusuhuza kuko tunawe no mu nzira nacamuye kacamuye kuko yarankomerekeje sibyo ugasetinga izo mind muri wowe ariko uko bigenda kose hari igihe mu bantu bose ufite ubura serivisi runaka akaba ari wowe wenyine ukoze iki ubwo rero ni kwa kundi uba ukoze iki yitwa guseba Shalom ku bantu mwese mudukurikiye nk'ibisanzwe it's a G squared, it's the blessing show, it's all about love stories, it's all about ku bintu bitandukanye bigiye binyuranye umuntu agenda ahura nabyo mu buzima hanyuma uyu munsi meze ute mama giho ça va bien maze neza waramutse wiriwe meze ute urakomeye icyumweru cyagenze gute icyumweru cyagenze neza nizeye ko n'abadukurikirana icyumweru cyawe kimeze neza yes okay so ku bantu mwese rero mudukurikira by the way reka mbashimire mwese ku bantu wenda mukomeze kudukurikirana ku bantu mwese mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu on YouTube Uwiteka abaha umugisha kandi ndizera ko umwaka uri kubagendekera neza urimo kugenda neza kandi turishimye natwe ko tumaze kugira inshuti nyinshi muri make n'umuryango mugari no umugisha ntago mbifata nk'umuvumo ahubwo mbifata nk'umugisha umugisha mwinshi cyane cyane ariko wumve ko twishimye kuko ibonye comment munakubwiye ati yawe ibintu mukora harimo abo turimo kwinspiringa si umwe si babiri umuntu akakubona cyane inbox ngo wow ngo hari ikintu uhinduye ku buzima bwanjye ku buryo natekerezaga this is something big tutafata nk'ikintu gisanzwe ni ikintu kiba gifite akamaro ku buzima bw'umuntu kandi ndahamya neza yuko ntamwe mudukurikiye umuntu abahaye mikoro akabashyiraho imbere kamera buriya n'ukuri hari benshi baguha ubuhamya butandukanye bitewe akavuga ati ngewe this and this buriya nta kintu nyine nawe ushobora gutanga ubuhamya bwawe bugafasha benshi so mu buzima no gufashanya mu buzima no kugirana inama umunsi tugiye gufata bimwe mu bitekerezo byaciyeho cyangwa se comment zanyu twagiye tubona bihari cyangwa se byiganje kimwe muri byo byari societe ni iki societe kwanza what people think about you icyo abantu bagutekerezaho cyangwa se icyo abantu twabonye badutekerezaho hari ibyo twabonye badutekerezaho hari n'ibyo societe idemandinga cyangwa se idusaba societe ni ikintu gikomeye cyane kuko iyo urebye nabi hari igihe kuvana ku murongo cyangwa iyo urebye nabi hari igihe igushyira ku murongo nako iyo urebye neza ariko majorite societe ni societe ntabwo ushaka kuwihindura societe ni yayindi umuntu mubona buri munsi gusa ku bwanjye numva societe irahari ariko ntiyakabaye ikuraho personality yawe cyangwa se vision yawe cyangwa se plan zawe ufite that is according to me societe kubira aho ngaho hari ibyo irimo kugusaba uyiha kandi nawe hari ibyo ushaka kugira ngo ubwawe wachieving harimo urugamba hagati yawe na societe n'abantu umuntu arashaka kugenda gutya umuntu arashaka kuvuga gutya umuntu arashaka kwitwara gutya kandi nawe hari ukuntu ubwawe uremye sibyo hari ukuntu nawe witwara hari ukuntu wumva ushaka kubaho hari ukuntu mbega wumva muri wowe umeze societe rero akenshi usanga ijemo ikaza ikabangamira bimwe mu byifuzo byawe cyangwa se bimwe mu bitekerezo byawe which is wrong which is wrong ariko nge navuga ko societe cyangwa abantu tubanaho umunsi ku munsi sibyo bafite uburyo bateyemo bafite category zitandukanye bitewe nuko background ko bakuze uko babayeho ubuzima banyuzemo byose bituma wa muntu nimba ngewe shobora kubona ikintu nkavuga wow ndashobora kuvuga ati byacitse byacitse no nimba umwe ashobora kubona ko
uri kurira ku isahani y'umweru wundi akabona ari umukara bitewe na background bitewe n'ubuzima yabayemo rimwe na rimwe ntago ngiye mbreminga abantu cyangwa I can't judge people according their comments bitewe yuko umuntu aba yaraciye muri byinshi pe kandi umuntu aturuka ahantu hatandukanye ndetse aba anafite na byinshi yumva muri wowe uburyo ubuzima bwe agomba kubutwara ikosa ribaho nuko yumva ko uko atwara ubuzima bwe ariko nagomba gutwara ubuzima bwawe n'ikizirongo kuko buri muntu agira inzira hari ikintu uvuga ngo ngomba kugenda gutya hari ubwo uvuga ngo ejo bundi ufite gahunda uko izapuraninga cyangwa se uko wumva izagenda wowe nk'umuntu cyangwa se nka sosiyete cyangwa se nk'umuntu ntabwo si byiza ko wumva ko uko ngenda bikubangamiye kuko ntabwo uzi impamvu ngenda gutyo ntabwo uzi ikibintera bamwe barabishima abandi barabigaya ugasanga umuntu ukuntu yambara arambara kubera sosiyete reka uvuze kuri ako kantu mise ntekereza uribuka wenda mu gihe cya kera like our grandmother grandpa hari ukuntu bambaraga hari style yari igezweho icyo gihe sibyo so hari igihe rero nk'umuntu wavutse muri kiriya gihe ashobora kubona nk'umwana wiyambara iki gihe akavuga noneho mana yanjye nta bantu tukigira sibyo kandi uwo mwana ureba ni uw'iki gihe w'icyo gihe we arumva ko ari mu gihe cye n'ubu ajyanye n'ibigezweho kuri we birakubangamiye nk'umubyeyi cyangwa se nk'umukecuru cyangwa umusaza ariko we ari mu cyangwa n'umuntu umureba urabangamiye kubera ko hari ahantu waciye wibuka bya bikavuga ko rero ibi n'ibiki turi kubona ariko ku giti cye we umutima we nta rubanza umucira nicyo gihe yavukiyemo nibyo yabonye hari ikintu twibagirwa nk'abantu twibagirwa ko ubuzima tubamo akenshi bugenwa n'igihe tugezemo hari ikintu bita igihe rero kigenda kigena ibyacyo igihe cyawe siko gihe cy'uyu munsi cyangwa igihe cyanjye siko gihe cyawe buri muntu agira igihe cye n'uburyo igihe kimuha ibyo gukora turacyagakora kuri topic yacu ivuga ngo what people think about you nicyo abantu bagutekerezaho ni ukuvuga ngo njyewe ku giti cyanjye sibyo reka nguhe urugero uburyo abantu bameze urugero uko duteye nshobora kuva mu rugo nambaye ikanzu y'umukara igera ku birenge sibyo ndi mu nzira ndi kugenda mu bitewe n'abantu batandukanye mu mitekerereze uburyo babayeho background zitandukanye uwa mbere arambwira wow wambaye neza wambaye cyane sibyo ngeze ku wa kabiri iki ni igiki wambaye kigera ku birenge uri padiri uri igiki urumva batagushyira mu idini runaka batagushyira mu idini runaka bitewe n'uko wenda bazi ko bambara wagiye umenya ko twageze muri viziyo wa mugani event wagiye umenya wagiye usimbuka wagiye uracyari muri analogue wabaye ute koko kandi uva mu rugo wumvaga uri nta kibazo ufite kuvuga ngo umuntu wa mbere yambwiye ntumafite courage uwa kabiri ambwiye ndavuga ariko se I have to change something ibyo byose nanjye ndaturagitse ndi umuturage ko atangira kwishyiramo yamaye ni ukuvuga ngo ikintu akubwiye kiri mu mutwe n'icyo wa mbere yakubwiye kiri mu mutwe kandi ibyo yakubwiye twibukanye neza ni ibintu we ashaka ko yabonye biri muri we nimba yabikuza byari muri we ko nimba yanabyanze muri we ntago abikunda kandi wowe ku giti cyawe nawe waje ubikunze ndagiye mu n'undi muntu wa gatatu noneho wisekeje uri aho ngaho noneho biramucanze arayobera nakuburiye na definition wowe nyine hari ukuntu umuntu abajagaraye muri we atazi icyo akunda atazi icyo yanga aho agiye hose nuko nyine ukabona we aho bimujyanye nihajye aho agize gutya nihajye sibyo ugasanga nyine nawe ntabishimye ntabyanze biraho yabuze icyo afata mu by'ukuri abo bantu rero ko bavuze ari batatu nibo bagaruka bakugiraho ingaruka nkawe y'uburyo gutangira kugira ikintu bita complexe sosiyete irambonite ninsohoka baramvuga bate noneho ukiyibagirira ubwawe handi ushobora no gushaka umwenda wambara ukawubura kandi ufite imyenda myinshi ukazenguruka nicyo gitera abantu urumva akenshi iyo uhaye umwanya sosiyete akenshi vision yawe cyangwa se intumbero yawe iratakara so no kuvuga ngo abantu cyangwa sosiyete tubamo ishobora kutwicira ejo hazaza cyangwa ikanahagira heza cyangwa ikanahagira ariko bitewe nawe bitewe n'uburyo wayihaye kuko sosiyete ntabwo tuzayihindura ntabwo wahindura ntabwo wabuza umuntu ntabwo wahindura sosiyete
sibyo ntiwabuza umuntu kuvuga ntiwabuza umuntu gushyiraho comment ntiwabuza umuntu gutanga idea ye ni uburenganzira bwe yes kuko akenshi iyo sosiyete igusenya sometimes harimo ni nayo the same time ikora iki ikubaka iyo habaye ikintu runaka sibyo kuko umuntu nabaho wenyine tubana n'abantu ubundi umuntu agizwe n'abantu mu yandi magambo rero ni wowe ubwawe ufite guhitamo ugakora icyo bita analyse cyangwa se ukagenzura icyo ngewe nshaka n'iki mu gihe wowe wasobanukiwe icyo ushaka wowe ubwawe ukavuga ati ngewe uku niko mbishaka nitaye ku cyo kanaka ari bumbwire yabishima cyangwa atabishima aho ngaho niba ushaka kuvuga ngo you can prosper you can achieve something yes but the moment ugendeye kuri sosiyete kuko you cannot satisfy anybody okay noneho reka turebe ibintu bitatu sibyo tugiye kureba negative side ya sosiyete sibyo turebe na positive side ya sosiyete bafite ibintu bibi byose sibyo urumva nta turebe positive side ya sosiyete niturangiza turebe noneho how can we handle sibyo abantu tubana nabo umunsi ku wundi muri iyo muri environment uburyo ibintu bimeze wowe nk'umuntu noneho wabyitwaramo ute mu gihe bibaye like too much muri wowe positive negative what sometimes ukumva ati burya uko byagenda kose hari umuntu niyo wajya muri in terms of service hari umuntu ugwa service nziza hari n'umuntu buri muntu ushaka kuza wenda mu kazi ukora akavuga ati yurigeta ama service nziza cyangwa se mu kazi nkora wow jyana ama service nziza ariko niba buramo batatu cyangwa babiri baza nawe mukobwa wapi rwose noneho akanagenda avuga ati ariko se mukundira iki ubundi you understand mukundira iki ngiye ko ariko ni uvuga ngo we icyo ashaka ntacyo yabonye cyangwa se sometimes yaje agusanga muri mudu itari nziza nacyo birashoboka ugasanga wenda muragonganya icyo gihe ariko ntabwo bivuze ngo unjyaginge cyangwa se umvuge uko unsanze uwo munsi ejo siko niriwe siko ejo nzirirwa uko ndi uyu munsi ejo siko bizagenda sibyo umuntu rero ku giti cyanjye sosiyete mbona kureba nabi kwayo ni uburenganzira bwayo ushaka kuvuga uti ngubu ushaka kuvuga uti okay bariya abantu kuki bakora biriya bintu urugero ndavuga twebwe babuze ibindi bakora bimeze bite ntabwo uzi story yacu sibyo ntabwo uzi ikidutera kubikora ni ubushake bwacu ku rundi ruhande hari undi muntu nanone uvuga ati wow story yanyu mwaduhaye nimugoroba yamfashije hari icyo yahinduye ejo nari ngiye gukora iri kosa sibyo ariko hari ikintu mwaganiriyeho numva kigize icyo kinyungura numva ko muri audience dufite harimo abunguka harimo nabo birakaza harimo n'ubikora bishaka yeye kugira ngo yumve ko ari guteza akavuyo hari abantu bateza akavuyo ubundi bipe ndabisanza tu ninjya handajya ndinjya abandi bajya bandagira nimbona haje uyu nguyu ndangiza so nukuvuga ngo aho ku rundi ruhande negative comment simbi it's nice negative comment simbi kuko hari icyo zikwigisha hari uwo zica intege zikamumanura zikamuta hasi hari n'uwo ziha courage ati wa bivuga ngo iyo ufite iyo ubonye umuntu atangiye kugushyiraho critics avuga ati what you're doing is not right, what you're doing is not right, what you're doing is not right, trust me mu yandi magambo you are doing the right thing. Noneho ngereka mbivuge gutya sibyo kuri negative side hariho abantu bakuvuga avuga ati ko biri kose ngewe John cyangwa kanaka Joyce Julie tagati yanjye nukugira ngo musemva mbasenye tu nugusenya tu avuga iki mvuga no avuga iki njya opposite avuga iki mvuga nukuvuga ngo ni like ngewe tagati yanjye ni iki ngiki hariho abantu bafite gutyo hakabaho abandi bantu kuri negative side akazi ke wenda ari ukugambira kugira nabi ahantu hose kavuga ati nyewe nyine ari uko ameze kazi kanjye umva uko byashoboka nkuko watangiye uvuga ngo hari igihe ubuzima yabayemo bumutera kuba uwo muntu noneho kumva ko nimba we wenda ubwo buzima bwaramubangamiye cyangwa se yanyuzemo bwaramugizeho ingaruka undi natagomba kwishima ariko mu by'ukuri ntago ari we si wowe wateye kuba cyuri cy'uyu munsi nta nubwo yabigizemo uruhare ahubwo kuri wowe mba mbona ari nk'inyigisho wamwigiraho kuko ikosa ryabaye
nuko abenshi batabiha agaciro ahubwo kumva ko kuba byarambayeho cyangwa se kuba narabayeho nabi gutya cyangwa se kuba naragize bad relationship before you cannot prosper ntabwo nimwifuriza kugira urukundo rwiza arakubwira ati abasore ba hano hanze ntabwo ari abantu beza undi ati abakobwa ba hano hanze si beza impamvu ni iyihe yahuye n'umusore wenda aramuhemukira yahuye n'umukobwa aramuhemukira we akumva ko umukobwa wese ari mubi bose ari babi akumva ko umuhungu wese ari mubi cyangwa se akumva ko nta muntu wo kwizerwa ibi bizarangira vuba akajya atega abantu iminsi atega iminsi akagukora iki ariko si byo ibyo ni ingaruka zakubayeho ntukajya uvuga ngo ingaruka zakubayeho nizo ziri bube kuri njyewe ntabwo turi mu buzima bumwe nta nubwo duca ahantu hamwe nubwo turara muri karitsiye imwe ntabwo twagize history y'ubuzima bumwe different yacu y'ubwo twabayeho niyo idutandukanye ni ukuvuga ngo tukiri ku negative side negative side uburyo umuntu buriya hari umuntu uvuga ngo buriya umuntu ukubwiye ijambo ribi arakuroga cyane mu buryo bwo mu mutwe mu buryo bwo mu mutima mu buryo bw'umubiri abasa nk'ukuruzi ni ukuvuga ngo biterwa n'uburyo nawe wiyesitaye cyangwa se wiporogaramu noneho tugaruke ku muntu wakira bwa burozi nyine bwa bundi rya jambo ribi riturutse muri audience ya komenti iturutse muri public cyangwa mu bantu sosiyete bisanzwe noneho nk'abantu noneho ni gute twebwe dushobora guhandoringa izo negative side nk'umuntu cyangwa se nka personalma uburyo ushaka guhandoringa iyo situation ni ukuba determined ni icyo ushaka ukagiha agaciro utitaye ku nyungu cyangwa ku bihombo uri buboneremo ukavuga uti nimba nciye hano ndaca aha ngaha nitaye ku mahwa arimo cyangwa se ku cya gusa ariko niho nshaka guca iyo rero muri wowe waditabininze wafashe conclusion ukuvuga ati me alone you read the comments you read the positive one negative ones it's okay ugakomeza ukajya mu kazi kakubwira utanga serivisi mbi kuri wowe ufite icyo ushaka ucyuze icyo nuko watanze ibyo ugomba gutanga wowe tanga ibyawe nk'uko bigombwa sosiyete kuri bubyakire wowe watanze your best so don't follow icyo sosiyete igusaba kuko the moment ufollowings ni benshi uyu arashaka iki uyu si icyo ashaka uzabahaza ute ariko ni ikibazo gikomeye mise ntekereza even before uburyo Yesu yabayeho abantu baramwanze mana yanjye nyine aza hari abamukurikiranaga hari n'abamwanze baramuvuga baragira gute ngo nyine bamuvuga amagambo menshi atari mabi ndibaza ni iyo aza kubivamo kubera abo bari abantu bamwangaga ntago yakabaye ntago yari bige kuri yari afite ntago umugambi wamuzanye ku isi ntago yari bugereho ni ukuvuga ngo habayeho kwihangana habayeho kwirengagiza imumuca intege kuko yari afite target avuga ati kama mbaya ahantu ngomba kuhaca ngomba gusohoza icyanzanye hano ku isi utitaye ku byo abantu bavuga utitaye ko bakubwira ngo uri umuhanuzi w'ibinyoma utitaye ngo uyu muntu aje kutwicaza utitaye kuko nawe yari afite iyo ntego ugakomeza okay icyo ni ikintu cya mbere kigomba kugufasha nk'uko ari kubivuga ni ukwita ku kintu cyawe kwita kuri cyawe kandi ukamakinga sure yuko nawe ubwawe ugihaye agaciro kandi ubaye successful kuri icyo kintu umakinga sure nubwo I have to prove ko ndi kintu nakigezeho cyangwa se nagitangiye kandi nyishoje even if kitanakunze try another way to defend iyo failure yaba yarabaye mu buzima bwawe kandi mu buryo bwiza kandi failure is not ntabwo ari ikintu kibi so the moment you fail you go back and you learn and then you correct what you have done. No kazi ufite the strong so nukuvuga ngo iyo nicyo kintu ushobora kuvuga kuri negative side n'uburyo umuntu ashobora kuyivanamo tugaruke noneho ku bantu noneho hari another side iri positive cyane abana beza cyane kuko umuntu niwe ukugize business zose ukora ni umuntu iyo ufungura byose yaba business it's about people so people ubundi mu kinyarwanda baravuga ngo umuntu ni magirirane ni manguhe so you share everything so wa muntu sosiyete ni supportinga ikintu watangiye ni supportinga umushinga wawe ni supportinga whatever you do
niyo uyu munsi urimo kudusapotinga kuko hari benshi badusapotinga mu bintu dukora uyu munsi bavuga ati wow what you are doing is good, what you are doing is you are inspiring me, what you are doing is this and this, sibyo? Sosiyete niyo irimo kudutera courage gukora ibyo dukora uyu munsi cyangwa se niyo irimo kuduha go ahead kubaha izindi content ko bijana ko bukeye. Kuganira kwacu si ukuvuga ngo twavuze ikintu dukora, ahubwo nuko dushaka kugira ngo twungurane ibitekerezo, abasore bagenzi banjye, umukobwa mugenzi wawe hagira ikintu kwigiraho, hagira ikintu ngigiraho. Muri ubwo buryo rero turafashanya. Ibyo byose byatewe n'iki? Ni sosiyete yadupushinze cyangwa se yaduhaye encourage. Exactly. So society, you cannot go away without society. Society niyo ya mbere ikugize. Umva, uravuka uvukira muri society. Iyo wavutse abaturanyi baraza bakavuga ati wow urakaza ku isi bakakwakira, ukajya ku ishuri bakaguherekeza, ukabana n'abandi bana, wakubitana nini ni ubuzima bundi, ntabwo waba udafite abantu, ntabwo waba udafite abantu. So ku rundi ruhande ni ukuri umuntu none umuntu umwe hano aragukomeretsa, undi akagufata, undi muntu akaza kugufata akagufata akaboko, muvandimwe uramwitaho cyangwa se no kujya cyangwa se business yahombye. Ariko batanabayeho bariya bari batanabayeho ntabwo wamenya ubwenge buriya, nyeka ko bagufungura mu mutwe. Ubuzima buba bwiza ariko harimo abantu batandukanye. No kuvuga ngo kuba dufite abantu tugize abantu beza bya bibi bwaba board, so you have to balance urakaraho gatoya jongere wishime. No kuvuga ngo baraguchallenging ahubwo hariho abantu bameze gutya, okay bibaho gutya, ahubwo ubwo dufite n'abantu beza ari societe ari byo tubaye. Ni nabo benshi ariko. Ni nabo benshi. So burya babandi bo bitana aba contre sex mu yandi magambo ni bake ariko nabo ntabwo wabanga buriya nta nubwo wanabifuriza nabi. Tujye tumenya ko gusabira umugisha kuba binabeza. Uya wa muntu nawe ntago ntacyo hari ikintu urimo kwibagiza. Wa muntu uri bukuvuga uyu munsi nabi cyangwa se uri gukomeretsa ahantu ko bigenda kose mu gitondo cyangwa se nyuma y'ukwezi runaka hari akantu runaka ari bukenereho kandi nawe uri umukenereho. Ntabwo ukwiye rero kwiyaka uwo muntu ngo mureke agende. Hari umuntu uvuga uti njyewe kanaka ntabwo namusuhuza kuko tunawe no mu nzira nacamuye kacamuye kuko yarankomerekeje, sibyo? Ugasetinga izo mind muri wowe. Ariko uko bigenda kose hari igihe mu bantu bose ufite ubura serivisi runaka akaba ari wowe wenyine ukoze iki. Ubwo rero ni kwa kundi uba ukoze iki kitwa guseba gati nta yindi choice mfite. So ntukareke umutima wawe gusetingamo ikintu kibe ufunge fixe. Ntabwo turi amarobo. Irobo ni biro basetinga ati ni gutya imbare gutya. Umuntu ugasanga yishizemo ko akavuga ati njyewe kanaka nzarinda mva muri uyu mwuka nta jambo na rimwe ngiye umva cyangwa atishimye cyangwa mo kimwe na mubabare sinzigera nanga imbabazi, ukabisetinga muri wowe ko uzarinda upfa. Ibaze ariko ibyo uri kwiyaturiraho utababariye cyangwa uzarinda upfa umwanze mutazigera rimwe muhuza mu buzima bwanyu. Ikibabaza cyangwa se gishimisha no cyiza umuntu nawe arijya kureka kabazi karado muzahura muzagonganira sibyo. No kuvuga ngo even if wowe wabisetinga muri wowe bizakubangamira, ntunapfa icyo kintu wishizemo kizagucira urubanza kuri wowe. We ashobora wenda kuba ari free nta n'ikibazo afite, atarigeze yiyatura amagambo ngo nzarinda mpfa nta mubabare cyangwa nzarinda mpfa nigeze mwiyumvamo na gato mu buzima bwanjye. Ariko wibabazwa n'icyo hari ikintu bamwe abantu birengagiza, kuko nimba umuturanyi wanjye wenda namwiyumvamo cyangwa imeze gutya, abana banjye batekerezeho kuko igihe njyewe kizarangira wenda umuntu ave ku isi, hanyuma se urubyaro ruzagukomokaho. Hari n'igihe usanga umuntu yarishyizemo umuntu ariko usanga abana ubwabo bakoze iki barakundanye noneho byagera aha hantu ngasanga bibaye ikindi kibazo. Sosiyete wenda turimo gusoza. Sosiyete ni sosiyete uko iri kose wihindura ibitekerezo byawe. Focus icyo ushaka urakizi ndetse n'icyo ushaka guha sosiyete urakizi. Kibahe
bagishime bacyange hariho bazagishima n'abazacyanga kuko bose niyo ntago ari abantu bamwe kandi ukwishima uyu munsi si wowe uzakwishima yego kandi baravuga ngo umwanzi wawe niwe nshuti yawe none inshuti yawe ishobora kuba umwanzi inshuti niwe umwanzi niwe nshuti so ibintu ni vice versa ni vice versa ya ubuzima niko bugenda njye ntavuga rero ngana ku musozo navuga ngo ubuzima tubayeho tubeho neza ariko mu buryo bwiza tubane n'abantu bose amahoro sibyo umuntu kwaje umwakira ukwari ni ukuvuga ngo nimba ukubitaye n'umuntu hari ukuntu abayeho wimujaginga according the way nk'uko ubayeho ni ukuvuga ngo mwihore nimba njyewe nkubitaye n'umuntu nkasanga wenda yiyambariye like ukundi kuntu bitajyanye n'imyemerere yanjye ntabwo njyewe njya kumujaginga mvuge ni uyu nguyu rwose we ntabwo no wowe tuza kuko afite impamvu yabyimutera afite icyabimuteye ahubwo mbona ibanga ari uko dukwiye kwiga kuganira cyane kuruta uko twajya hirya kuvugana sibyo ikindi cyiza wimbwira cyangwa se witanga comment ku kintu runaka hari uburyo ushaka kugitangamo explanation nziza mu buryo hari n'uburyo umuntu aba rude to rude kuvuga ati ngomba kukubwira nabi tu ngomba kugusenya ku buryo ukomereka kuko nimba juri uyu munsi akunda kwishima akunda kugira iki guseka cyane wenda ngiye nkaba navuga cyane nikomeze kuvuga kwawe nikomeze wenda nacyo nagukundiye ni ukuvuga ngo hari wenda gukicika kwanjye nicyo witayeho hariho ababinyangira hariho n'ababinkundira cyane nuko bimeze ibyo byo ntarabyakiriye so nukuvuga ngo ntabwo shimisha nta nubwo nteze kuzabibona gushimisha abantu bose sibyo ntabwo biteze kuzabaho wasara even ntaho wafate reka dufate mu buzima bisanzwe reka dufate urugero mana yanjye nkunda gukoresha umugabo witwa Yesu kuko ni umuntu wasitaragorinze yahuye n'ibibazo yahuye n'umuntu aravuga ati isi wanzanyemo mana niba ushobora iki gikombe cy'indege ntabwo mba naraje yahuye n'icyitwa umuntu kiramuzengereza n'ubundi aramukunda wasanga ngo ibihumbi byamukurikiye ni ukuvuga ngo nawe ubuzima yabuciyemo ariko uburyo tubihandoringa uburyo tubana n'abo bantu uburyo dukemura ibyo bibazo nibyo bituma twebwe bitwafekitinga so navuga ngo wiha umwanya cyane ku bantu baguca intege mu buzima bwawe cyangwa ku kintu watangiye wowe tagetinga ku kintu ufite ikintu ushaka kandi intumbero yawe kuruta ibyo abantu kuko baraje bo basanga ukirimo basanze ukirimo ntago bazi ko wagitangiye ntago bazi ko yaje ntago wowe waricara uvuga ati reka nangire kino kintu rero abandi bantu bazaza just ari kugira ngo nabagukomeza mu buzima d'abord harimo nabaza bakaguha advice ibyo watangiye ni byiza ariko bibaye byiza wagira gutya hari ibyo utega amatwi ukavuga ati wow thank you very much hari n'ubu ukavuga ati okay ariko ari mu cyerekezo cyanjye cyangwa ari kunjyana gushaka kunjyana ahandi hantu ariko uko bigenda kose icyo ugomba kumenya ni kimwe umuntu ni umuntu ni wa wundi kandi ugomba kumwakira no matter what kandi ikindi ukamwakira neza either aje nabi either aje neza uko ari kose umwakire gutyo nuko navuga that is the people you are living with whoever comes just be strong be who you are to that person never change because of him the same thing sinahindutse kubera uko twahuye nawe ntabwo wahindutse kubera ko twahuye nanjye uko twahuye hari uko wari umeze uko wahuye nanjye hari uko nari meze uko wanyakiriye n'uko nari meze nawe uko nakwakiriye n'uko wari umeze ntabwo byakabaye ikibazo kuri njyewe ngo nze nguhindure niryo kosa abantu benshi bakora we have to change you ngomba kugenda ngo kanaka nagabikunda ngomba kwambara gutya ngo ntagakunda ko nambara gutya ntabwo nyamuneka ibintu byo kujenana mu bireke ajya kwemera ko mujyana business runaka cyangwa se relationship runaka wende yakiriye byose ukomeza ntibikagutere stress cyangwa se nawe nakagutere stress niko bimeze kuko wasara uyu mutera stress ngo please
ndashaka kugenda gutya, ndashaka kwambara gutya, kuki utamera nk'abangaba utamera nk'akana, kuki ariko utagira gutya, kuki oya no oya rwose, that is a mistake. So the person you are with today, uko wamusanze reka abeho uko abishaka, abeho uko abishaka, kandi niba kubangamiye fata akayira wigendere pole pole, manuka wigendere, icyo bitwaye. ya ni ukuvuga ngo ubaho utumbiriye intumbero yawe kuruta uko watumbira intumbero y'abantu bakuganye cyangwa bari inyuma yawe, kuko iyo ufashe inzira hari abantu uhura nabo mu nzira, hari abari inyuma yawe, wowe kora ikintu gikwiriye nk'umuntu, ukora ikintu wumva ko ari ikintu, kora ibyawe, ite ku byawe, ikintu cy'ubunyamuntu mu yandi magambo, webe umuntu, webe inyamaswa, webe inyamaswa, umuntu urahurira negative, hanyuma ibindi byose Imana izabigeraho umugisha, izabiguheramo umugisha rwose, niba zaguciye. Rega ujya n'umugisha uri mu kintu cyo kuvuga nawe umuntu cyangwa se gutega umuntu iminsi. Uramutega iminsi se, who are you? That is first of all. Uranega iminsi se ko atari we wayimaye. Kwanza niyo nshegaje nayuze. Kuko tumenye iyo turangije imbere ntabwo tuyizi. Uranega iminsi se ngo bigende bite? Urambwira uti se umukobwa mugiye kubana ni hatari, urabimbwira yego, none ngo mbihindureho iki? Hari undi se ushaka kuma, none se ugiye kuma we uziwe indani ameze ati, cyangwa se uzi uko umuntu wese ukuntu ameze, ube mwiza ube mubi cyangwa se uko uteye kose, hari aka elema ugira kari negative, so ni ukuvuga ngo ntabwo nakunda uko ushaka ko nkunda Juri, cyangwa se uko ushaka ko mutwara, yesu ko mbishaka. Hari ukuntu twahuye, hari nuko tugenda, hari nuko nawe yahuye nanjye, hari nuko yanyakiriye. Kuba yaranyakiriye uko meze fine, kuba naramwakiriye uko meze, uba ufite ikihe kibazo nkawe kwera mu buzima busanzwe, ubijemo ute kwera? Rero turi kubwira abantu mwese mudukurikiye, ushobora kudukurikira uri couple, ushobora kudukurikira uri umuntu umwe, ushobora kudukurikira wenda utarajya muri relationship, ariko you have to know this, no matter what, n'ubu utarayijyamo uzayijyamo, niyo nzira ugomba gucamo. So ni ukuvuga ngo kandi ntuyijyamo uzahura n'abantu wanahuye nabo. Hari abantu uhura nabo utarajya muri relationship, hari n'abo uhura nabo uri muri relationship, hari n'abo uhura nabo umaze kubaka. Abo bantu baratandukanye kandi ubukare bwabo buratandukanye, uburyo bazakuza bakubwira biratandukanye. Rero nakubwira ngo iyakire, wumve ukomeye muri wowe, icyo watangiye, wumve yuko ufite gahunda yo kuzahura n'abo bantu kandi babura kandi n'umugisha ku buzima bwawe. Hanyuma wowe uvuga ati icyo natangiye ngomba kugisoza, icyo ninjiyemo ngomba kugisoza amahoro. Icyo nzi, icyo mpamya neza ni uko iyo umuntu yiyemeje ikintu akavuga ngo kino kintu ngomba kukigeraho, akigeraho cyane. Kuko gusa wagambiriye ukavuga ati Imana ishoboza, kugambira no gutangira biratandukanye. Ngiye gutangira kino kintu kandi ndashaka ko kigera aha naha, ukabishyira ukavuga ati sinitaye amajoro bizantwara, sinitaye ibiki bizantwara, ariko ngomba ukigeraho. Uri umusore, uri umukobwa, uri umusore, uri umukobwa ubona muri relationship, ariko umutima wawe urimo kurwana n'uko ameze. Banza urwane n'uwo mutima kwanza, nubona uri bushobore kwakira uwo muntu ukamwakira uko ameze, go ahead and ask, sibyo? Cyangwa se nimba unari muri relationship, uwo muntu nimba ubona hari ibintu byinshi mudahuje, wifosinga, just move. Mubwire ko hari ibintu bidakura kandi ntago nshaka guhindura, oya hari ibyo komeze sinshaka kumindura, you get, mwo kubangamirana, kuko the moment mubangamiye ikibazo. Ni ukuvuga ngo njyewe navuga ngo ntabwo sosiyete igomba kukwicira urugo cyane, nta nubwo igomba kukwicira relationship iri hagati yawe n'uwo muri kumwe, kuko ntugira weakness yuko ukagira izo ntege nke yuko sosiyete izakwicira relationship, uzamenye ngo mana we nta mbaraga muri wowe ufite, cyangwa ikagusenyera urugo, uzamenye ngo ye baba we n'ubundi rwari ruri ku manegeka, nawe n'ubundi naho ruhagaze, wari ku manegeka. Nari negereje ko bavuga gato ngo bamwereye gusa ngo bite bigenda gutya, sibyo? Ni ukuvuga ngo abantu tubana nabo ntibakakwicira umubano ufitanye n'umuntu,
abantu tubana nabo ntibakakwicire urugo ntago rwose ibyo byo ujye ubanza ubishyire no ku ruhande uvuga ati abantu rwose ntago ari abantu bashobora kwivanga hagati yanjye n'umuntu kumwe nawe. Iyo umaze kwisetinga gutyo ufite iyo myumvire nk'iyo ngiyo niyo haza sinzi ikisi urakomeza ya no kuvuga ngo Imana ibahugisha no bari byo nta bindi ni ibyo ngibyo gusa nani magambo icyo twabifuza cyangwa se twababwira dutimo gusoza aho uhagaze uyu munsi ufite hari abahakunze hari n'abatahakunze so focus kuri vision yawe focus ku kintu ushaka uvanga aho uri hose ni wowe uhazi urukundo urimo ni wowe uruzi uwo muri kumwe uyu munsi ni wowe umuzi. Forget about the society, focus. Society is about church. Church usengemisha kwa society mbi. Kavuga ati no uramubona nabo tumushaka. Family, friends. So those people make sure they are people you need. Classmates. They are people you need. They are at the same time people who can kill your dream. Yeah. Wibaho umwanya wawe rero targeting icyo watangiye Imana izaguhera umugisha muri ibyo ngibyo. Hanyuma ibirenze kuri ibyo Imana duhana umugisha. Imana duhana niko bimeze ubwo ku bantu mwese mwadukurikiranaga ya nakagaruka igitekerezo cyawe ushobora kugira cyangwa namwe mudusangiza ibitekerezo mutubwira ati ese mutuganire kuri topic runaka ya no kuvuga ngo ushobora kuba wicaye ufite impamvu runaka cyangwa testimony cyangwa impamvu runaka yo kuvuga ufite ibyo wahuye nabyo ntabwo hejwe no kuri turi hano kugira ngo dufatanye turebe uburyo twakomeza buno urugendo kandi mu buryo bwiza tutabangamiranye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Hari ibindi se? Ciao God bless you. Yes.